Bamara tuguhaye icyubahiro Karubari Bamara tugushize hejuru tuguhaye icyubahiro Yamaraso icyubahiro n'ubwiye agara twitangiye tubona ubugingo narababariwe
reka tumuvugirize umunwa twene tuzamura amaboko yacu tumereze icyubahiro niwe ukwiriye yahuye byanjye sinari nemerewe kwinjira hera yanyweye ibyaha. Reka tuzamura amaboko yacu dutekereza ku magambo ari muri yo ibyaha byari bizingiro byaradutsikamiye ariko araza dukura muri ubwo bubanza yamuye ibyaha byanjye sinari nemerewe kwinjira hera. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We worship you, Lord. Yes. Hallelujah. Amaboko yacu hejuru cyane mwana. Ikomeye ihambaye uri mana ikomeye ihambaye n'abandwaye ndi muzima uri mana n'abanuze cyangwa nyenye uri nawe amashyo yashira mu biraro inzabibu ntizera imbuto mu gihe cyazo nakubaha isi yose ikabimenya nakubaho isi yose ikabimenya uri mana ikomeye uri mana ikomeye ihambaye uri mana ikomeye
ikomeye uri Imana ikomeye uri Imana ikomeye yambaye uri Imana ikomeye yambaye uri Imana ikomeye yambaye yambaye n'abarwaye ni muzima uzahora uri Imana n'abanuze mwami we n'abakuze n'abanyene uri Imana nawe amashyo yose yashiraho nawe amaso yashira mu biraro izabibu inzabibu izera haleluya ugereka Mana witwa kuba mwami we isi yose ikabimenya ikabimenya twakuba umwami w'abami we isi yose ikabimenya ibyo byose ntaguzi uzahora uri Imana uri Imana ibyo byose natagusimbura byose ntagusimbura uzahora uri Imana uri Imana ibyo byose natagusimbura byose ntagusimbura uzahora uri Imana ibyo byose byose ntagusimbura uzahora uri Imana uri Imana mami we ndabihamya abihamya uri Imana ibyo ukora byose ibyo ukora byose Mana birabyemeza Mana birabyemeza mami we ndabihamya ndabihamya uri Imana ibyo ukora byose mwami ibyo ukora ibyo ukora byose birabyemeza Mana turabishaka mu bwacu birabyemeza ndabihamya abihamya kuri Imana ikomeye kuri Imana igira neza ibyo ukora biragaragara mwami w'abami we ibyo ukora byose Mana birabyemeza ndabihamya kuri Imana ibyo ukora byose Mana birabyemeza ndabihamya ndabihamya kuri Mana yanjye ibyo ukora byose Mana birabyemeza ndabihamya mwami we ndabihamya ibyo ukora mwami we Mana birabyemeza ndabihamya ndabihamya uri Imana ibyo ukora ibyo ukora byose ibyo ukora birabyemeza Mana birabyemeza mwami we turabihamya ndabihamya uri Imana ibyo ukora ibyo ukora mwami ibyo ukora mwami tubihamye turabihamya turabisha mu maboko yacu haleluya ibyo ukora mwami w'abami ibyo ukora birabyemeza Mana birabyemeza ibihumeka byose
bifite ubugingo byose bishima Uwiteka ibihumeka byose bishima Uwiteka ibihumeka byose turirimbane cyane bishima Uwiteka ibihumeka byose bihumeka Imana nizima ibihumeka byose byamamaze ibihumeka byose mwami we ibihumeka byose bishima Uwiteka ibihumeka byose bishima Uwiteka mwami we ndabihamya kuri Mana ibyo ukora byose tubihamye cyane ndabihamya kuri Mana yanjye ibyo ukora byose ibyo ukora byose turimo na gukano mwami we ibyo ukora byose ibyo ukora byose tugukomeye mu mashyi mwami tugushyize hejuru mwami shima mwami shima mwami w'abami we haleluya shirwa hejuru haleluya haleluya reka twongere duhereze Imana yacu icyubahiro haleluya tuje mu mwanya mwiza wo guhimbaza Imana ngo hariho ibyo ntazibagirwa byariye byari bikomeye Imana yarahabaye yaradutabaye haleluya haleluya twese gutya tunyeganyegemo hariho ibyo ntazibagirwa bya bihe byari bikomeye warabihinduye Mana bya bihe byari bikomeye warabihinduye Mana hariho ibyo ntazibagirwa hariho ibyo ntazibagirwa bya bihe byari bikomeye warabihinduye Mana bya bihe byari bikomeye warabihinduye Mana hariho ibyo ntazibagirwa hariho ibyo ntazibagirwa bya bihe byari bikomeye warabihinduye Mana bya bihe byari bikomeye warabihinduye Mana hariho ibyo ntazibagirwa hariho ibyo ntazibagirwa bya bihe byari
yacu hari hacuze umwijima w'icuraburindi hirya no hino nta nzira yariho yo gutabarwa mwami mana we waje nk'umurabyo uradutabara waje nk'umurabyo waje nk'umurabyo uradutabara waje nk'umurabyo uradutabara imbere yacu hari hacuze umwijima w'icuraburindi hirya no hino nta nzira yariho yo gutabarwa mwami mana we waje nk'umurabyo uradutabara waje nk'umurabyo waje nk'umurabyo uradutabara waje nk'umurabyo waje nk'umurabyo uradutabara waje nk'umurabyo waje nk'umurabyo uradutabara harimo ariko ibyo ntazibagirwa Dabiye Dabiye byari bikomeye wanabiduye mana Dabiye Dabiye byari bikomeye wanabiduye mana mana nzagushima mana nzagushimisha umutima wanjye nzavuga ibigwi mwami nzavuga ibigwi by'amaboko yawe Dabiye byari bikomeye wanabiduye mana mana nzagushima mana nzagushimisha umutima wanjye nzavuga ibigwi mwami nzavuga ibigwi by'amaboko yawe nzavuga ineza yiwe nzavuga ineza wangiriye Dabiye Dabiye byari bikomeye wanabiduye mana Dabiye Dabiye byari bikomeye semuka wanabiduye mana Dabiye Dabiye byari bikomeye wanabiduye mana Dabiye Dabiye byari bikomeye wanabiduye mana semuka Hallelujah. hallelujah Hallelujah. hallelujah Hey, hey hey. hey Oh, mana nzagushimisha umutima wanjye. nzavuga ibigwi by'amaboko yawe Nzavuga ineza yawe. nzavuga ineza wangiriye Dabiye, Dabiye byari bikomeye wanabihinduye. wanabiduye mana Tuzamura amaboko yacu nzagushima. mana nzagushimisha umutima wanjye Nzavuga ibigwi mwami we. nzavuga ibigwi by'amaboko yawe Nzavuga imirimo. nzavuga ineza wangiriye Dabiye. Dabiye byari bikomeye wanabiduye mana Kongera tuzamura amaboko yacu Dabiye. Dabiye byari bikomeye Wanabihinduye. wanabiduye mana Dabiye. Dabiye byari bikomeye wanabiduye mana Dabiye. Dabiye byari Wanabihinduye. Wanabihinduye. Dabiye. Dabiye byari bikomeye wanabiduye mana Dabiye. Dabiye byari bikomeye wanabiduye mana Hallelujah. Dabiye. Tuzamura amaboko yacu Dabiye. Dabiye byari bikomeye wanabiduye mana Oh, Dabiye wanabihinduye. Dabiye byari bikomeye wanabiduye mana Gacha dusimbukamo Dabiye byari bikomeye. Dabiye byari Twese dusimbuke uko. wanabiduye mana Dabiye byari bikomeye. Dabiye byari bikomeye wanabiduye Simbukamo. mana Dabiye byari bikomeye. Dabiye byari bikomeye Yeah. wanabiduye mana Dabiye byari bikomeye. Dabiye byari bikomeye wanabiduye mana Tumuvugirize impundu mwana arakwiriye. tuzamure Yesu ubwiza nanone hejuru cyane haleluya haleluya tuzamure twese
twese haleluya haleluya tugiye kuririmbana kandi sibyo tekereza kuririmba tugiye kuririmba tugiye kuvuga ngo nicyo kidutera wa mana we guhora turirimba ineza yawe tuvuga ibitangaza n'imirimo wakoze haleluya imirimo yawe mana yose irahebuje ibyo ukora byose mana byose birahebuje imirimo yawe mana yose irahebuje ibyo ukora byose mana byose birahebuje imirimo yawe mana imirimo yawe mana birahebuje we byose birahebuje ibyo ukora byose mana ibyo ukora byose mana birahebuje byose birahebuje imirimo yawe mana imirimo yawe mana birahebuje mana we byose birahebuje ibyo ukora byose mana ibyo ukora byose mana birahebuje byose birahebuje imirimo yawe mana imirimo yawe mana birahebuje byose birahebuje ibyo ukora byose mana ibyo ukora byose mana birahebuje byose birahebuje nicyo kidutera mana nicyo kidutera mana guhora tukuririmba tuvuga ibitangaza imirimo wakoze we imirimo wakoze nicyo kidutera mana nicyo kidutera mana kuvuga tukuririmba ibitangaza yego imirimo mana we nicyo kidutera mana nicyo kidutera mana yego ayewe guhora tukuririmba ibitangaza imirimo wakoze imirimo wakoze iyo nibutse imirimo iyo nibutse imirimo wakoreye binera kugushima imirimo wakoze
tujya kuririmbana sibyo tujya kuririmbana nicyo kiduterama na turirimbe guhora tukuririmba tuvuga ibitangaza imirimo wakoze nicyo kiduterama guhora tukuririmba tuvuga ibitangaza imirimo wakoze iyo nibutse imirimo byibuke wakoreye ubwoko bwawe binera kugushima imirimo wakoze we iyo nibutse imirimo uga kandi twagiye haleluya tuzavoma ibyiza ku musozi w'Uwiteka niho tuzuzurizwa haleluya sa nk'ushiriramo gatoya tujyane Mungu baho kwe tubona amahoro uje wese amusanga aruko mutima Mungu baho kwe tubona amahoro none tuzavoma ibyiza ku musozi w'Uwiteka niho tuzuzurizwa tuzavomayo
yantunguje yanzindukiyemo kandi ntayizi nkumva iryo jwi nkumva iranzamo ngo ibyananiye abamarayika ariko numvaga ntayizi ibyo ari byo byose ntabwo hajyaga kubura muyizi. Imana ibaha umugisha cyane rero, kaduhaguruke ku maguru yacu gatoya twakire umwigisha w'ijambo Pastor Helena. Imana iguha umugisha cyane. Haleluya, haleluya. Ndabaramukije mu izina rya Yesu. Amen. Mwiyicarire, Imana ibahe umugisha. Mama Imana yacu, Mana idukunda kandi twitaho. Uyu mwanya turacyari imbere y'ubwiza bwawe Mana, kuba mu nzu yawe umunsi umwe biruta kuba ahandi. Turi hano Mwami, dukeneye kumva icyo utubwira. Ngwino ubane natwe, ngwino utuganirize, ngwino utubere umwigisha mukuru, ngwino utubere umujyanama. Mu izina ryawe Yesu, duheje imbaraga zose z'umwijima, ubwami bw'umwanzi turabwirukana mu izina rya Yesu. Turakira kubaho kwawe bariko kubana natwe mu izina rya Yesu dusenze twizeye, amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Reka duhereze Imana yacu icyubahiro. Kuba yakurinze uri muzima ni igitangaza, ni iby'igiciro. Imana yakongereye umunsi wo kubaho. Yesu ahimbazwe cyane, kandi uyu ni umunsi yaturemeye ngo tunezererwemo. Imana ihimbazwe cyane, amen. Hari abo twari kumwe mu iteraniro rya mbere kandi ndabona bagihari. Turakomeje rero, tugiye kwiga ijambo ry'Imana. Turimo kwiga ijambo ry'Imana rivuga ngo sinzava i Betelehemu. Yesu ahimbazwe, haleluya, haleluya. Sinzava i Betelehemu. Yesu ahimbazwe. I Betelehemu, reka tubanze dusome ijambo ry'Imana twumve inkuru zaho. Mika, umuhanuzi Mika, ibice 5 ku murongo wa mbere. Sinzava i Betelehemu. Mika 5:1, umutwe w'ijambo uravuga ngo umutegetsi uzakomoka i Betelehemu. Ariko wowe Betelehemu Efurata, uri mutoya mu bihumbi by'Abayuda, muri wowe niho hazava uzaba umwami wa Isiraheli akansanga. Imirambagirire ye niyiteka uhereye kera kose, amen. Soma Matayo 2:1-6. Matayo 2:1. Nuko hahise iminsi asubira i Kaperinawumu. Matayo 2:1-6. Yesu amaze kuvukira i Betelehemu mu gihugu cy'i Yudaya ku ngoma y'umwami Herode, haza abanyabwenge baturutse iburasirazuba bajya i Yerusalemu, barababaza bati, umwami w'Abayuda wavutse ari hehe? Ko twabonye inyeri ye turi iburasirazuba, none tukaba tuje kumurama. Umwami Herode abyumvise ahagarikana umutima n'ab'i Yerusalemu bose, ateranya abatambyi bakuru n'abanditsi b'ubwo bwoko, ababaza aho Kristo azavukira aho ariho. Bati, ni Betelehemu mu gihugu cy'i Yudaya, niko byanditswe n'umuhanuzi ngo
nawe betelehemu mu gihugu cya yuda ni ukuri n'uri mutoya mu midugudu ikomeye ya yuda, kuko muri wowe ariho hazaturuka umutware uzaragira ubwoko bwanjye bwa isirayeli. Imana iguhe umugisha. Haleluya. Ngiyo betelehemu. Betelehemu nicyo cyayivuzweho, niyo mpamvu turimo kwiga ijambo rivuga ngo sinzava i betelehemu. I betelehemu bisobanuye iki? Bisobanuye inzu y'imigati. Haleluya, haleluya, haleluya. Buriya muri Isiraheli hari imidugudu myinshi igiye ifite ubusobanuro. Yesu ahimbazwe cyane. Muribuka Yeriko, igihe Abisiraheli bavaga i Kanani baje i Yeriko, basanze hubatse cyane, hanyuma Yosuwa arahavuma, inkike z'i Yeriko ziraritagurika. Muri make i Yeriko ho hari havumwe, ariko i Betelehemu hasobanuye inzu y'imigati. Yesu ahimbazwe cyane. Hanyuma hari iyindi midugudu cyangwa se n'umurwa mukuru w'Abayuda wa Isiraheli uvuga Yerusalemu. Yerusalemu byo bisobanuye umurwa w'amahoro. Kuri Betelehemu bivuga inzu y'imigati. Hano tusomye inkuru z'uko abanyabwenge baje kuramya Yesu igihe yavukiraga i Betelehemu. Mu midugudu yose yo muri Isiraheli, Yesu yahisemo kuvukira i Betelehemu mu nzu y'imigati. Haleluya, haleluya. Yashoboraga kuvukira ahandi, yashoboraga kuvukira i Kaperinaumu, ariko yifuzaga ko ba bantu, nyeka ko hari hatuye kurusha ahandi, kuko abantu twari kumwe kare nababwiye, i Yerusalemu nako i Yuda, mu Buyuda, Isiraheli kuva ku ngoma y'umwami Salomo yaje gucumura ku Mana, ashaka abagore 1,000. Aya mateka murayazi. Imana iramurakarira kuko yazanye ibigirwamana abyinjiza muri Isiraheli, kandi byari bibujijwe yuko umuyisiraheli ashyingirana n'umunyamahanga. Ariko Salomo azana abo bagore. Ibyo byatumye Imana imurakarira, Isiraheli icikamo ibice bibiri. Habaho igice cya ruguru, habaho n'icyepfo. Icyepfo cyarimo imiryango ibiri, ariyo Yuda na Benjamini. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Hanyuma ikindi kirimo imiryango 10, ya yindi yose isigaye tujya dukoresha za Zebuloni, Nafutali, Isakari n'iyindi ya yindi yose ikora igihugu cyabo cyitwa Isiraheli. Ni ukuvuga ngo Isiraheli n'Abayuda bahoraga bahanganye, kuko ibi bihugu, iyi miryango 10 yo yaje gukomeza kuyoboka ibigirwamana, bashakana n'abapagani, bituma Imana ibareka. Aha rero Yesu, kuko Imana yagombaga gukomeza isezerano yagiranye na Dawidi. Yesu ahimbazwe cyane. Haleluya. Yagombaga ngo tugiye muri Yesaya dusangamo ngo mu gitsina cya Yesaya hazavukamo agashami. Ako gashami kazumbura, niko kazagarura imiryango ya Isiraheli. Yesu ahimbazwe cyane. Niyo mpamvu rero Yesu atigeze ajya kuvukira ahandi, ahubwo ahitamo kuvukira mu nzu y'imigati. Haleluya, haleluya. Kubera iki? Hano tubonye ijambo ry'Imana rivuga ngo igihe Yesu yavukaga, twibuke ko byari mu gihe cy'ubukoroni bw'Abaroma, barakoronije Isiraheli. Byasaga nkaho biri mu marembera y'ingoma y'Abaroma cyangwa Empire, Roman Empire yagombaga kurangira, cyangwa Empire Rome yagombaga kurangira muri icyo gihe. Rero bahoraga ngo basenga bavuga ngo ariko Mesiya uzaza ryari ngo utabare ubwoko bwa Isiraheli. Yesu ahimbazwe cyane. Mu kuvuka kwa Yesu bibwiraga ko, kuko Yesaya yari yarahanuye, twibuke ko isezerano rishya n'irya kera hari urupapuro rurimo rutanditseho ikintu na kimwe. Hariya ngo bisobanura imyaka irenga 500 Imana yamaze icecetse nta muhanuzi uvuga muri Isiraheli. Yesu ahimbazwe. Ariko iyo myaka yose hategurwaga Mesiya. Imana ishimwe. Haleluya. Niyo mpamvu yahisemo kuvukira i Betelehemu, kuko yashakaga gukomeza isezerano Imana yagiranye na Dawidi, ivuga ko muri we hazavamo uzaragira amahanga. Amen. Haleluya. Niyo mpamvu rero yatumye Yesu muri iriya midugudu yose ahitamo kuvukira i Betelehemu.
Imana ishimwe. Turi ku ijambo rivuga ngo sinzava i Betelehemu. Mu yandi magambo sinzava mu nzu y'imigati. Kubera iki? Hano ngo amaze kuvuka abanyabwenge baje kumuramya bajya kubaza ku mwami Herode. Herode twibuke ko yari umuroma waje gukoroniza Isiraheli. Yari ayoboye abisiraheli ariko ari umuroma. Yesu ashimwe cyane. Ni ukuvuga ngo kenshi icyatumye abayuda banga kwizera Yesu nuko bumvaga Yesu azaza akarwana agakura abaroma muri Isiraheli. Ariko Yesu ntabwo yaje ari umwami w'intambara, ahubwo yaje ari umwami w'amahoro. Imana ishimwe. Haleluya. Iyo bumvaga Yesaya ahanura ngo azitwa igitangaza, Yesu ahimbazwe cyane, ngo data wa twese, umujyanama, umwami w'amahoro, ntabwo bigeze batekereza yuko azaza atuje. Ariko Yesu ni ukuri yaje ari umwami w'amahoro. Iyo aza arwana ntabwo njye nawe twakabaye twicaye hano. Yesu ahimbazwe cyane. Iyo aza arwana ntabwo abanyamahanga bari kumenya Imana yo mu ijuru ishobora byose. Yesu ahimbazwe. Bumvaga abayuda bumvaga ngo ubutware buzaba ku bitugu bye. Bumvaga azaza ari nka ba bantu bakina harya niba babyita gukina abatera amakofi ukuntu baba niba ari abakarate katsinda babandi baba barabyimbye hejuru ku buryo hasi usanga nakiriye. Bumvaga ariko Yesu azaza ameze, ariko agiye kuvuka bibwiraga yuko azanavukira wenda mu rugo rw'umutambyi mukuru, ariko kugira ngo Imana ihere hasi izamura bari basuzuguritse, aragenda avukira mu kiraro. Yesu ahimbazwe cyane. Haleluya. Kugira ngo njye nawe twebwe abanyamahanga, nk'uko ijambo ry'Imana ryavugiye mu kanwa k'umuhanuzi Hoseya ngo abatari ubwoko bwanjye nzabagira ubwoko bwanjye. Imana ishimwe. Iyo Yesu ataza kuri ntabwo twari bubone ubugingo, ariko Yesu yaje kugira ngo tubone ubugingo ndetse tubone bwinshi. Haleluya. Haleluya. Iki rero ni igihe cyacu cy'abanyamahanga kongera kumukunda, kongera kuguma mu nzu y'imigati. Haleluya. Niba waragiriwe ubuntu ukaba urara nta bikuniga, ukaba utaraterekereye, ukaba utarabanzwe. Numvise amateka y'Abanyarwanda ukuntu babandwaga ngo bambaye ubusa buri buri, papa na mama wawe bakiruka imbere yawe nawe ubari inyuma. Ibaze barimo kuramya no kubandwa hari. Yesu ashimwe. Ibyo bintu niba utarabigize ukaba waragiriwe ubuntu, waramenye Yesu umwana w'Imana, guma mu nzu y'imigati. Haleluya. Haleluya. Kubera iki? Kubera ko Yesu hano ngo Herode yabaririje ahantu umukiza azavukira, ngo baravuga abayuda baravuga ngo ni Betelehemu, kuko byari byarahanuwe n'umuhanuzi nk'uko tumaze kubisoma Mika. Yesu ahimbaza. Ngo havuga ngo nawe Betelehemu mu gihugu cya Yuda ni ukuri nuri muto mu midugudu ikomeye ya Yuda, kuko muri wowe ariho hazaturuka umutware uzaragira ubwoko bwanjye bwa Isiraheli. Imana ihimbazwe cyane. Ni ukuvuga impamvu ya mbere tuguma mu nzu y'imigati nuko hari umutware. Haleluya. Haleluya. Hari umutware uragira ubwoko bwa Isiraheli. Yesu ahimbazwe cyane. Muribuka Isiraheli aho ryaturutse rino zina nuko Yakobo yari yaravutse ari umuriganya, hanyuma aza gukirana na marayika w'Imana. Aravuga, marayika aramubaza ngo witwa nde? Aravuga ngo nitwa Isiraheli. Undi aravuga ngo ntukizwe Isiraheli ukundi, no nitwa Yakobo. Aravuga ngo ntukizwe Yakobo ukundi, ahubwo uhindutse Isiraheli, ngo kuko wakiranyije Imana n'abantu ukanesha. Imana ishimwe. Ni ukuvuga mu yandi magambo umuyisiraheli ni umuntu wakiranyije Imana akanesha. Muri make ni umuntu wahinduriwe izina, utakitwa ya mazina ya kavukire yacu cyangwa utagikora ibyo abantu twavutsemo bakora, ahubwo wahinduriwe amateka ugakirana. Yesu ahimbaza. Kandi erega umuyisiraheli agira n'ingendo ye. Yesu ashimwe. Yakobo amaze gukirana na marayika ngo yahinduye ingendo. Yesu ahimbazwe cyane. Ngo yaje acumbagira kuko marayika yakoze ku mutsi w'inyonga y'itako, aracumbagira ngo izuba ririnda rirenga, acumbagira arenga Penuweli acumbagira. Yesu ahimbazwe cyane. Bivuze ngo iyo umuntu ari umuyisiraheli hari ahantu agera akamugara. Imana ishimwe. Haleluya.
hari ibintu byatugize ibimuga, Imana ishimwe, ukaba wanywaga inzoga ariko kuko uri umuyisiraheli wagera imbere y'ikirahure cy'inzoga ukaba ikimuga, iminwa yawe ikanga kubumbura. Hallelujah. Imana ishimwe. Amen. Waba uri umukobwa warabaswe n'ubusambanyi, wakirana na marayika w'Imana wahinduriwe izina wabaye umuyisiraheli, umusore niyo yagusukisha ibingana iki ukaba ikimuga, ukavuga ngo erega burya sinyiriho. Haleluya. Hallelujah. Ngo umuyisiraheli uzaragirwa na Kristo. Niyo mpamvu tuguma mu nzu y'imigati. Reka nkubwire mwene data, guma mu nzu y'imigati, guma i Betelehemu. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Aho ngaho iyo tugeze turamugara amaboko, bakagukubita wari ufite imbaraga, ariko ukavuga ngo erega ndi ikimuga cy'amaboko, ntabwo nyibasha kurwana. Kubera iki? Wahinduriwe amahanga, wahinduriwe amateka, ubuzima bwawe bwarahindutse. Bene data, mureke tugume i Betelehemu. Nta kindi cyatuma ubasha gutsinda keretse kuguma i Betelehemu. Amen. Haleluya. Haleluya. Abantu bagumye i Betelehemu. Reka dusome Yeremiya. Yesu ahimbazwe cyane. Yeremiya 35 umurongo wa 2 kugeza ku wa 11. Yeremiya 35 umurongo wa 2 11. Dusome twihuta. jya mu muryango w'abarekabu uvugane nabo kandi ubazane mu nzu y'Uwiteka mu cyumba kimwe cyo muri yo, maze ubahe vino banywe. Nuko nzana Yazaniya mwene Yeremiya na mwene Habazaniya na mwene se n'abahungu be bose n'umuryango we wose w'abarekabu, mbazana mu nzu y'Uwiteka mu cyumba cya bene Hanani mwene Igadariya umuntu w'Imana, cyari gihereranye n'icyumba cy'ibikomangoma kiri hejuru y'icyumba cya Maseya mwene Shalumu umunyagihe. Maze nereka imbere y'abahungu mu muryango w'abarekabu ibicuma byuzuyemo vino hamwe n'ibikombe, ndababwira nti nimunywe vino. Ariko barahakana bati nituyinywa, kuko Yonadabu mwene Rekabu sogokuruza wacu yategetse ati nimuzanywe vino ari imwe cyangwa abana banyu iteka ryose, kandi nimuzubake n'amazu, nimuzabibe imbuto habe no gutera inzabibu cyangwa kuzigira, ahubwo muzabe mu mahema iminsi yose muzaba muriho, kugira ngo mumare iminsi myinshi mu gihugu mwimukiyemo. Umwe wo mu bana bakomoka kuri mu Bayuda bitwa abarekabu, Yesu ahimbazwe cyane, ngo arangize abaterurire vino abashyira, ubwo ni inzoga cyangwa ibisindisha, abatereka imbere. Yesu ahimbazwe cyane. Arangije ngo yari yanabazamuye yabagejeje mu cyumba cyo hejuru, arabategeka aravuga ngo nimunywe. Yesu ahimbazwe cyane. Ariko ngo bene Rekabu baravuga ngo ntitunywa vino. Imana ihimbazwe cyane. Haleluya. Ngo ntabwo tunywa vino, twebwe n'abana bacu n'abagore bacu, ngo twumvire itegeko rya sogokuruza wacu Yonadabu. Yesu ahimbazwe cyane. Haleluya. Ngo dukumvira itegeko rya sogokuruza wacu Yonadabu. Yesu ahimbazwe cyane. Ngo ariko mu gihe Nebukadineza yateraga Yerusalemu, yateraga Isiraheli, ngo twaravuze ngo reka tuzamuke. Yesu ahimbazwe cyane. Ngo twigire Yerusalemu. Imana ishimwe. Yesu ashimwe. Haleluya. Izi nkuru murazizi ukuntu ubwami bw'abakarudaya bw'i Babuloni bwaje bugatera Isiraheli, bunyaga abayisiraheli. Yesu ahimbazwe cyane. Murazibuka izo nkuru ukuntu bajyanywe i Babuloni ari n'imbohe. Yesu ashimwe cyane. Aho hantu muri izo mbohe harimo n'abahanuzi. N'uyu Yeremiya yarajyanywe. Yesu ashimwe. Na Danieli yarajyanywe. Ariko ngo ndetse n'itegeko ryari uko bagomba kumara mu bunyage imyaka 70. Yesu ashimwe. Niyo mpamvu Danieli ngo yamaze igihe asomye igitabo abona ko Abisiraheli bagomba kumara imyaka 70. Aribuka yumva ko bagomba gusubira mu gihugu cyabo. Niyo mpamvu ba Ezira bamanutse bakajya kubaka Yerusalemu. Ndabicamo nihuta. Ibyiza byo kuba i Betelehemu cyangwa kuba mu nzu y'imigati, icyambere abantu baba mu nzu y'imigati cyangwa i Betelehemu ntibanywa vino. Yesu ahimbazwe cyane. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
haleluya. Ikindi cya kabiri, baba mu mahema. Yesu ashimwe. Ijambo twatangiranye yavugaga ngo umuyobozi yavuze ngo kuba mu nzu y'Uwiteka umunsi umwe biruta kuba ahandi. Yesu ahimbazwe cyane. Umuntu uba i Betelehemu, ibyiza byo kuba i Betelehemu, icya mbere ni ukutanywa vino, ni ukuvuga ibisindisha n'ibyinshi, si inzoga gusa, n'ibindi bintu byose by'isi. Dushobora no gusinda amafaranga, dushobora gusinda icyubahiro, dushobora gusinda ubwiza, ukumva ahantu ugenda nta wundi muntu musa, ushobora gusinda kumva ko ufite umuryango ukomeye. Ibyo byose ni ibisindisha. Ariko umuntu uba i Betelehemu ntabwo anywa vino. Mu yandi magambo ntasindishwa n'ibyo areba byakabaye bimutera kwishyira hejuru. Ikindi, baguma mu mahema. Yesu ahimbazwe cyane. Amen, amen. Bahungira igihe Nebukadineza yazaga, ngo barimutse bava hariya aho bari batuye, barangije bajya Yerusalemu. Yerusalemu bisobanura umurwa w'amahoro. Yesu ahimbazwe cyane. Mu bantu banyazwe ntabwo bene Rekabu banyazwe. Kubera iki? Ngo babaga mu mahema bakumvira. Yesu ahimbazwe. Muba Satani ajyanyaga yiba agatwara gukoresha uburere. Niba uri mu nzu, niba uri i Betelehemu, ntabwo azakunyaga. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya. Ikindi baturiye Yerusalemu. Si no guhungirayo gusa, ahubwo baba abaturage babo. Yerusalemu navuze ngo ni umurwa w'amahoro. Tukuba mu bintu byose biza ibiteye ubwoba, ntabwo bigutera ubwoba, kuko uba utuye umurwa w'amahoro. Yesu ahimbazwe cyane. Amen, haleluya, haleluya. Reka turebe ingaruka zo kuva i Betelehemu. Ingaruka zo kuva i Betelehemu. Tugiye gusoma igitabo cya Rusi. Rusi ni igitabo cyegeranye n'abacamanza mu isezerano rya kera. Rusi ntabwo kare twahasomye kubera igihe. Rusi igice cya mbere, minsi y'abacamanza inzara yateye mu gihugu, nuko umugabo w'i Betelehemu w'i Yudaya asuhukira mu gihugu cy'i Mowabu, we n'umugore we n'abahungu be bombi. Uwo mugabo yitwaga Elimeleki, umugore we yitwaga Nawomi, n'abahungu be bombi, umwe yitwaga Mahaloni, undi yitwaga Kiliyoni. Bari abanyefurata b'i Betelehemu y'i Buyuda, bagera mu gihugu cy'i Mowabu baturayo. Elimeleki umugabo wa Nawomi arapfa, amusigira abahungu be bombi, uwo mugabo we n'abana be bombi. Imana iguhe umugisha. Hano izi ni ingaruka zo kuva i Betelehemu. Twabonye ko i Betelehemu ari mu nzu y'imigati. Yesu ahimbazwe cyane. Hano hari ngo mu gihe cy'abacamanza inzara yarateye. Hari umugabo umwe witwaga Elimeleki afite umugore witwaga Nawomi. Yesu ahimbazwe cyane. Nawomi ngo bisobanura umunyagikundiro. Yesu ashimwe. Hanyuma ngo inzara iteye, baza kumva ko hari ahantu bashobora kujya guhahira. Aho ngaho nta handi hari Mowabu. Amateka y'i Mowabu reka nkubwireho gake. Aba Mowabu bakomoka kuri Loti. Loti yabyaranye n'abakobwa be. Yesu ahimbazwe. Muribuka Isodomu na Gomora harimburwa, umugore wa Loti yahindutse inkingi y'umunyu. Yesu ashimwe cyane. Kuko bari babonye imiryango yabo ishize, abakobwa ba Loti bigira inama, baravuga ngo tucikure data tugire abana tubyara. Yesu ahimbazwe cyane. Urumva kubyarana na papa wawe? Yesu atugirire neza. Hanyuma umwe abyara Mowabu, undi abyara Amoni. Yesu ashimwe. Ni ukuvuga ngo Abamowabu bakomoka kuri Loti, n'abana yabyaranye n'umukobwa we. Yesu ashimwe cyane. None uyu Elimeleki agiye kumva yumva ku gihugu kivumwe cy'i Mowabu, kuko Bibiliya iratubwira ngira ngo mu gutegeka kwa kabiri ngo uwiyegereza se cyangwa nyina vumwe. Mu yandi magambo Abamowabu bari ibivumwe, kuko bari barabyaranywe
bari abana ni ukuvuga ngo uwakabereye sekuru yabaye se, cyari igihugu kivumwe. hanyuma aba bantu Elimeleki yumvise ko i Mowabu barya, kandi natwe tujya dukumbura i Mowabu. Yesu tugirire neza. Tujya tuba mu nzu muri Betelehemu tukumva agakuru ko i Mowabu hari ibiryo. Yesu ashimwe cyane, ariko tukirengagiza ko i Mowabu ari igihugu kivumwe. Yesu atugirire neza. Ngo hanyuma bigira inama yo kuva i Betelehemu bajya i Mowabu. Bavuye mu gihugu mu nzu y'imigati bagiye gutura mu gihugu cy'imivumo. Yesu ahimbazwe cyane. Wumve rero ibyago bahuye nabyo. Bakigerayo Elimeleki arapfa. Yesu atugirire neza. Yesu ashimwe. Reka nkubwire nta cyiza kiri i Mowabu. Wapfusha ibyawe byose kumva ko niba hari agakirize kaje i Betelehemu ukava i Betelehemu ukajya i Mowabu, ariko i Mowabu hari urupfu. Yesu atugirire neza, kuko ni igihugu kivumwe. hanyuma ngo noneho icyakurikiyeho ba bahungu ba Elimeleki yabyaranye na Naomi baragiye bashaka abamowabukazi. Kandi mwibuke ko mu Buyuda aho bari bavuye cyaraziraga ko umuyuda ashaka umunyamahangakazi. Yesu ahimbazwe cyane. Ngo umwe yitwaga Rusi, undi yitwa Orupa. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Nukuvuga ngo ba bahungu ba Elimeleki, umwe yari Mahoroni, undi yitwa Kiriyoni. Yesu ashimwe. Umwe ashaka Rusi, undi ashaka Orupa. Yesu ahimbazwe cyane. Ariko ntibyakuyeho ko barabamowabukazi. Cyaraziraga ko Umwisiraheli ashakana n'umumowabu. Icyakurikiyeho ni iki? Nuko ba bahungu Kiriyoni na Mahoroni nabo bapfuye. Urumva ingaruka yo kuva i Betelehemu ujya i Mowabu no gupfusha. Yesu ahimbazwe cyane. Noneho hasigara Naomi, asigarana n'abakazana be. Yesu ahimbazwe. Urumva abaye umupfakazi n'abana be yabyaye nabo barapfuye. Kubera iki? Ingaruka zo kuva i Betelehemu ujya i Mowabu. Reka nkubwire, ushobora kujyayo ukarya ibiryo by'igihe gitoya, ariko igihe kizagera uzapfusha ibyawe. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Amen. Uzapfusha agakiza kawe kuko wavuye mu nzu y'imigati ukajya i Mowabu. Uzapfusha abana bawe za mbuto z'umwuka weraga cyangwa babandi wabwirizaga ubutumwa. Umunsi wavuye mu nzu y'imigati bazapfa, ntabwo uzabatunga. Yesu atugirire neza. Amen. Nukuvuga ngo ikintu cya mbere ingaruka yo kuva i Betelehemu gutura i Mowabu, ikibi kibamo cyangwa ingaruka ibamo, ushobora no guhindurirwa izina. Yesu ahimbazwe cyane. Kubera iki? Naomi agaruka mu gihugu cy'iwabo, ntabwo uwamwitaga Naomi yaravugaga ngo ntimukanyite Naomi, ahubwo munyite Mara. Mara bisobanuye ikintu gisharira. Ngo kuko Uwiteka yankoreye ibintu bisharira, narashaririwe. Muri make iyo uvuye i Betelehemu ukajya muri Mowabu, igikurikiraho ni ugukambya agahanga, guseka birabura, nta munezero. Kandi turabizi pe, nta munezero uba mu cyaro. Umunsi wimutse mu nzu y'imigati ukajya i Mowabu, nta munezero wagiriramo. Yesu ahimbazwe cyane. Iyo utuye i Mowabu, icyambere hano ngo bamazeho imyaka ngira ngo igera mu 10, ariko ngo nubwo yari yaragiye i Mowabu, tugiye mu bice ku murongo wa 6, somere twumve. Bukeye ahagurukana n'abakazana be kugira ngo ave mu gihugu cy'i Mowabu, asubira iwabo kuko yari yumviye mu gihugu cy'i Mowabu yuko Uwiteka yagendereye ubwoko bwe akabaha ibyo kurya. Imana iguhe umugisha. Yesu ashimwe cyane. Uyu Naomi nubwo yamaze gusharirirwa, ariko yaje kubaririza. Yesu ahimbazwe cyane. Yarabaririje ngo aza kumva agakuru gaturuka i Betelehemu, ngo yumva ko Uwiteka yagendereye ubwoko bwe. Yesu ahimbazwe cyane. Nagira ngo nkubwire, niba muri iyi minsi warimutse ukajya gutura i Mowabu, nagira ngo nkubwire inkuru nziza ko Uwiteka yagendereye ubwoko bwe. Haleluya. Haleluya. Hari inkuru nziza uyu munsi ivuga ngo i Betelehemu Uwiteka yagendereye ubwoko bwe. Haleluya. Haleluya.
Haleluya. nagira ngo nkubwire nubwo wahuye n'ubushomeri bukagukubita ariko hari abantu bagumye i Betelehemu kugeza ubu bafite akazi barahembwa neza kandi ntabwo biyanduje. Umva inkuru nziza uyu munsi nkuzaniye. I Betelehemu harava inkuru nziza ko Uwiteka yagendereye ubwoko bwe. Haleluya, Haleluya. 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 Nagira ngo mbwire abana bo muri iyi minsi bagiye i Mowabu mugaruke, Uwiteka yagendereye ubwoko bw'i Betelehemu. Amen. Haleluya. Haleluya. Abatagiraga amazu yo kubamo nukuri Uwiteka yarabagendereye ntabwo bagikodesha. Imana ishimwe. Amen. Haleluya, Haleluya. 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 Abambaraga inkweto, hari inkweto kera nigeze kumva ngo zitwa abagabo b'i Galileye. Abagabo b'i Galileye murazizi? Inkweto wambara izuru rikareba hejuru gutya. Muribuka Yerusalemu Yesu igihe yasubiraga mu ijuru, abamarayika baraje baravuga ngo bagabo b'i Galileya kuki mureba ku ijuru? Yesu ashimwe. Niba warambaraga abagabo b'i Galileya, reka nkubwire uyu munsi hari inkuru nziza. Haleluya, Haleluya. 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 Hari inkuru nziza ko babandi bagendaga bambaye abagabo b'i Galileya ubu ngubu bambara inkweto ziri mu bihumbi 50 cyangwa no kurenga. Kubera iki se? Bagumye mu nzu y'imigati. Haleluya, Haleluya. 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 Mureke tugume mu nzu y'imigati, reka twigumire i Betelehemu. Nubwo hazaga kirize gatoya ariko hari amahirwe ku bantu bagumye i Betelehemu. Hari n'amahirwe kuri Nawomi waheze i Mowabu ngo agaruke. Hari inkuru nziza ko Uwiteka yagendereye ubwoko bwe. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe. Haleluya. Mugaruke muve i Mowabu tugume i Betelehemu. I Betelehemu hariyo umugabo uzaragiza amahanga inkoni y'icyuma. Haleluya. Ubutware bwe n'ubw'ibihe byose. Garuka Betelehemu, garuka. Yarivugiye ubw'igihe yari mu minsi ya nyuma mu myaka 3 y'ubutumwa bwiza, aravuga ngo nijye mutsima wamanutse mu ijuru, uryaho wese ntabwo azasonza. Haleluya. Garuka i Betelehemu, mu isi nta cyiza kiriyo. Yewe Nawomi garuka, garuka vi Mowabu. Abamowabu baravumwe. None tugirire neza. I Mowabu ni igihugu kivuma. Yesu ahimbazwe. Njya nibuka mu gatabo k'umugenzi ngo mu Kristo nta byiringiro, ngo hari igihugu bagezemo kiroga ngo barasinzira. Hari ibihugu bagiye banyuramo bajya mu rugendo rwo mu ijuru, ubwo basomye ako gatabo barabizi. Icyo gihugu bararyamye barisinzirira, ariko kuko bari barahamagawe hariho ikindi gihugu bimukiyemo cyitwa Bewura. Haleluya. Icyo gihugu cya Bewura ngo inuma zaraguguzaga. Imana ishimwe. Bewura bisobanuye uwashyingiwe. Erega hari umugabo dutegereje, turi abageni tukave mu nzu i Betelehemu, reka tugume mu nzu y'imigati. Igihugu Bewura ngo ukigezemo ngo ajya kumva inuma ziraguguza. Bene data, reka tugume i Betelehemu. Nta cyiza kiri mu isi. Nukuri mu Bamowabu n'Abamowabukazi nta cyiza kirimo, ariko i Betelehemu nshuti, i Betelehemu, i Betelehemu, i Betelehemu mu nzu y'imigati niyo wahura na kiriza, ariko kiriza igirangira ku bantu bagumye i Betelehemu. Ariko nawe niba waragiye i Mowabu, garuka, hari inkuru nziza. Haleluya, Haleluya. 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 Reka tuzamurire Imana yacu icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Sinzava i Betelehemu. I Betelehemu hari amahoro, ariko i Mowabu harimo gupfakara. I Mowabu harimo gupfusha abana bawe. I Mowabu ntabwo ubura umwene gihugu w'i Mowabu. Nagira ngo nkubwire, va i Mowabu, subira i Betelehemu. Haleluya. Imana ishimwe. Haleluya, Haleluya. haleluya, haleluya. Dukomeje hepfo tubonye ibyiza byo gusubira i Betelehemu. Uzi ikintu cyavuyeho kuri uyu murongo wa 6 iyo ukomeje ugasoma ngo Rusi Nawomi
amaze kumva ko i Betelehemu bagenderewe yiyumvisemo gusubira i Betelehemu. Haleluya. Ariko ngo akibigambirira baba kazana be Rusi na Orupa ngo barangije batera hejuru bararira. Yesu ahimbazwe cyane. Barabwira ngo bakazana banje, sindi bubisome mbizimo, ndabivuga muri make. Yesu ahimbazwe cyane. Ngo niki gituma mushaka kunkurikira ngo tujyane nimusubire mu ngo z'abasu. Yesu ahimbazwe. Reka nkubwire, nubwo rimwe na rimwe kujya i Mowabu ari bibi, ariko hari iminyago tujya dukura i Mowabu. Yesu ahimbazwe. Ndakwinginze, niba waragiye i Mowabu muri iyi minsi, gira umuntu uzana umeze nka Rusi, umukura i Mowabu umuzane mu Buyuda. Yesu ahimbazwe cyane. Hanyuma ngo batera hejuru bararira, ngo Orupa asoma nyirabukwe, ngo ariko Rusi amubaho akaramata. Yesu ahimbazwe cyane. Yesu ashimwe. Rusi ngo yabwiye nyirabukwe Naomi, ngo aramubwira ngo winyinginga ngo subireyo ngo ndeke ko tujyana. Ngumva ikintu nkubwiye wowe, nubwo uri mabukwe, ndabizi yari yababwiye ko atazongera no kubyara, ndetse ko yarenze n'urucyuriro, mbese muri make yaracuze, yageze muri menopause. Yesu ahimbazwe cyane. ngo Rusi aravuga ngo winyinginga ngo subireyo, ngo ahubwo aho uzajya niho nzajya. Imana ishimwe cyane. Haleluya, haleluya. Ngo Imana yawe niyo izaba Imana yanjye, ubwoko bwawe nibwo buzaba ubwoko bwanjye. Mu yandi magambo, na Rusi yataye ubwoko bw'abamowabokazi ahinduka umuyuda. Kubera iki? Yikomeje ku muyudakazi, nubwo yari yarataye Imana, ariko abona ingeso ze. Yesu ahimbazwe cyane. Hari igihe umuntu yimukira i Mowabu, ariko ingendo ze ni ingendo ye imere nk'iy'abamowabu cyangwa abamowabukazi. Muribuka Mukristo na Byiringiro mu gatabo k'umugenzi, ubwo niho ngeze. Mukristo na Byiringiro ngo bageze mu isoko ry'imburamumaro. Yesu ahimbazwe cyane. Ariko ngo bagezeyo, ngo hari ibintu bitatu byatangaje abantu basanze muri imburamumaro. Yesu ahimbazwe cyane. Ngo icyambere, ngo bavugaga ururimi ngo rutumvikana, ndetse abo muri iryo soko mburamumaro ngo barwitaga ururimi rugawa. Yesu ahimbazwe cyane. Haleluya. Icya kabiri cyabatangaje, ngo bari bambaye imyambaro iciye ukwayo. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya. Erega ushobora kujya i Mowabu, ariko ya housing yawe y'inyuma igakomeza kugaragara ko utari umumowabu cyangwa umumowabukazi, kuko hari ukundi kuteye. Yesu ahimbazwe cyane. Ikindi cya gatatu, ngo nuko iyo babahamagaraga ngo bagure, ngo barebaga hejuru bakibuka ijambo rivuga ngo ukebukishe amaso yanjye ne kureba ibitagira umumaro. Imana ihimbazwe cyane. Hanyuma ngo ibyo bintu byatumye abo muri iryo guriro bose babashikira. Nagira ngo nkubwire, iryo guriro ni iyi si tugendamo. Yesu ashimwe. Bivuze ngo niba turi abantu b'i Betelehemu, tugomba kugira ururimi rutandukanye n'urw'abandi. Yesu ahimbawe. Niba bamwe bagira inzangano, ugasanga aho bicaye n'upanga mugenzi wawe, n'ukubeshya, ibiganiro byawe bigomba gutandukana n'iby'abamowabu. Yesu ahimbazwe cyane. Ikindi, imyambaro iciye ukwayo. Reka mbwira urubyiruko, ntugapfe kwambara ikintu cyose cyadutse. Yesu ahimbawe. Yesu ashimwe. Hariho imyambaro tutemerewe kwambara, rubyiruko. Natwe n'abamama turabizi. Hariho ibintu mafashion agendaza, ukabona umuntu yadoze ngo niba ari vuvuze, niba ibyo byitwa vuvuze rasimbiza, ukabona ibi bice twakagize imyanya y'ibanga, uragenda ubigaragaza. Kandi iyo myambaro niyo bamowabukazi. Uragenda werekana iki? Turabizi ko uri umumama uronsa, cyangwa se uri n'umukobwa w'inkumi. Rubyiruko, twirinde kwambara nk'abamowabukazi. Yesu ahimbazwe cyane. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Imyambaro yose ntabwo ari iy'abana bakwiriye ubwami, kuko Mukristo na Byiringiro ngo bari bambaye imyambaro iciye ukwayo. Imana ishimwe. Hariho ibintu tutemerewe kwambara kuko tuba i Betelehemu. Imana ishimwe. Kandi ibyo bintu buriya Naomi nkeka ko hari imbuto Rusi yamubonyeho. Niyo mpamvu yavuze ngo Imana yawe niyo izaba Imana yanjye, ubwoko bwawe nibwo buzaba ubwoko bwawe. Ngo nta kizanandukanya nawe, ngo nta kizanandukanya nawe usibye urupfu, ngo ndetse n'ibitaba gutyo Uwiteka azabimpora. Yesu ahimbazwe cyane. Amen.
ni ukuvuga ngo iyo uwagiye i mowabu nibura akurayo umunyago, ariko niba utarajyayo garukiraho, niba uriyo kandi nubwo utarabona umunyago hari inkuru nziza. Amen, haleluya. Uwiteka yagendereye Betelehemu, Yesu ashimwe. Amen, amen, haleluya, haleluya. Iminota yanjye ndabona nyikoresha neza, nagira ngo mvuge hariho ibintu kuba twari kumwe mu gitondo twavuze, nubwo turi impamvu turimo kuvuga kuguma i Betelehemu nuko muri iyi si turimo ko bimeze nabi, cyangwa se mu minsi biraba bitumereye nabi. Hari utuntu nabonye numva nanjye natubasangiza, utuntu imigambi ya Eliminata ifite kuri cyane nk'itorero. Yesu ashimwe cyane. Batwise ngo mu cyongereza ngo the 10 point plan cyangwa se the 10 point charter za Eliminata, ibintu 10 irimo kugenderaho ishaka gukura abantu i Betelehemu. Reka mbigarure muri iyi nyigisho, kuva muri Betelehemu ujimo wabo hari ibintu 10, intego cyangwa 10 barimo gukoresha. Niyo mpamvu nkubwira ngo uyu munsi ugiriwe amahirwe yo kumvira ijambo ry'Imana, guma i Betelehemu. Yesu ahimbazwe cyane. Niba isi irimo guteguriza kugaruka kuza k'umwami wayo ari we Antikristo, twebwe torero dukwiriye kuva mbese i Betelehemu cyangwa dukwiye kuguma? Yesu ahimbazwe cyane. Dukwiye kuguma i Betelehemu. Kubera iki? Hariho ibintu bitugaragariza ko i Mowabu hari intego zabo bagenderaho kugira ngo bazakire umwami wabo, ariko natwe torero hari uko dukwiriye kwitwara muri ibi bihe. Niba isi itegereje kugaruka kwa Antikristo, twebwe dutegereje Kristo, reka tugume i Betelehemu. Yesu ahimbazwe cyane. Reka mbabwire kuri izo ngingo. Ingingo ya mbere ituma ubwo izi ngingo nizizatuma twinjira muri New World Order cyangwa se imitegekere y'isi, ariko ubwiyobowe na Satani. Ntabwo ari yayindi n'abahamya hage bavuga ngo isi nshya, niko bavuga. Simbizi niba n'abariyi bavuga, numva bavuga ko ngo amazu meza bazayitwarira, ariko Bibiliya irambwira ngo ijuru rishya, ngo isi yarazinzwe. Umuntu azinga n'umwambaro harya, niko Bibiliya ivuga ngo mbona ijuru rishya n'isi nshya. Ntabwo rero iyi si ariyo tuzabamo. Yesu ahimbazwe cyane. Hariho rero ingingo 10 nagira ngo torero tube maso, zirimo gukoreshwa muri iyi minsi. Zimwe zirimo ziranakora, izindi ziri mu nzira, ariko jye mbona hafi ya zose zikora. Icya mbere, kugira ngo tuzinjire muri iyo si nshya iyobowe na Satani, ariko itorero rizaba ryaratashye. Niyo mpamvu mubwira ngo ugume i Betelehemu. Cyokora ku bazasigara bizaba ari ibibazo. Niyo mpamvu nyasenga Imana uzabe mu muzuko wa mbere, kuko nyuma y'uko itorero ritaha bizaba ari akaga. Rero niyo mpamvu bateguriza ubwo bwami bwa ngira ngo buzamara n'imyaka 3 n'igice ahari. Antikristo ategeka ku isi umureba neza. Yesu atugirire neza. Hariho rero ibintu bizabafasha. Icya mbere ni ugukura iyobokamana mu mashuri. Nyeka ko mu bantu bize muri iyi minsi ibigo bigira iyobokamana, religion, bashobora kwigisha iyobokamana ni bikeya. Kubera iki? Igomba kuvaho. Yewe n'ikimenyimenyi ireba ntabana bagiterana, ntabwo abana bakimenya iby'Imana. Ubundi twatahaga baririmba indirimbo zo barepese cyangwa se baririmbye uwo munsi, ariko ubu ngubu bizakira dodora basigaye baririmba. Naho bakigiye mu ishuri iyobokamana hari gahunda y'uko rigomba kuvaho. Ndetse hari ibihugu ngo by'i Burayi n'ibindi byateye imbere gutyo bitagira iyobokamana mu ishuri, kubera ko hari umwami bateguriza. Yesu atugirire neza. Ingingo ya kabiri, gukuraho ubutware bw'ababyeyi ku bana. Gukuraho ubutware bw'ababyeyi ku bana.
ngira ngo mwabonye ko ukuntu kuri ubu biteye iyo ukubise umwana, twebwe hagenda mwarimu nigisha hariya muri gurupe, twebwe noneho twegereye n'akarere. Iyo ukubise umwana mukuru usobanutse ubwo wa sekendi, feri ya mbere ni ku karere ajya kukurera, iyo atagiye ku karere ajya kuri polisi. Ibyo nabihamya kuko hari abagiyeyo. Yesu atugirire neza. Kubera iki? Hariho kuvuga ngo bakureho ngo ibihano ngo bituma umwana hahamuka, ngo bituma umwana ngo akura, mbese ngo yarahahamutse bitewe n'inkoni. Yego simvuze ngo dukubite cyane tumugaze, ariko gucyaha biremewe. Ubwo rero gahunda ya Eliminata ni uko ibihano cyangwa ubutware bw'umubyeyi agira ku mwana bugomba kuvaho, umwana agakura ari icyigenge. Yesu atugirire neza. Amen. Ikindi cya gatatu ni ugusenya umuryango ushingiye ku bukristo. Gusenya umuryango ushingiye ku bukristo gute rero? Hahandi ho twajyaga twigisha abana, icya mbere ntitukigira n'umwanya wo kubigisha. Iyo bari mu rugo babigiriye mu mafilimi. Ndabeshyara yenda bafite bazi n'uwiga kuvuga amenya filime ingo ukuntu yitwa, njye simba nanazizi. Ariko impamvu ni iyi, ni ukuvuga ngo cyanozi zose za televiziyo bashakisha uburyo bashyiraho indirimbo, abahanzi bakaririmba bambaye ubusa, nimubibona ugasanga yambaye abakobwa bambaye utwenda tugufi, ubundi bakoze ibintu ureba nawe biteye isoni. Biri nimwe rero mu migambi ya Eliminata izatuma abantu bakamukamo kubaha Imana. Niyo mpamvu nshaka kukubwira ngo ugume mu nzu y'Imana cyangwa se mu nzu y'imigati. Ikindi, gukuramo inda ntabwo bigomba kuba icyaha, ni ugutanga uburenganzira bwo gukuramo inda, kandi turabizi ko inda ni umuntu uba waremwe. Gukuraho rero itegeko ry'uko inda utwite utabishaka, wumva wenda wayitewe n'umuntu udashaka, wafashwe ku ngufu se, watwita umwana udashaka, wenda wishakiraga umuhungu none utwita umukobwa, ukagenda ukayikuramo. Birenda kuvaho, kandi no mu Rwanda ngira ngo barimo kubinegosiya. Igihe n'igihe uzabona byemewe, ku buryo uzajya uyigira ukagenda ukayikuramo. Kubera iki? Biri mu migambi ya Eliminata. Yesu atugirire neza. Hari ikindi, ingingo ya gatanu ni divorce. Divorce ni ukuvuga ngo gutandukana kw'abashakanye. Biri mu migambi ya Eliminata. Kumva ko umuntu niba mutemeranwa ku kintu, icyiza tugomba kujya mu mategeko tugatandukana. Niba ntakigukunda tugende dutandukane. Niyo mpamvu muri biriya bihugu biteye imbere ho habaho contract, bakagirana bakavuga ngo reka tubane imyaka 5. Imyaka 5 yashira mugikundanye, mugasubira mu mategeko kongezaho 2. Yesu atugirire neza. 2 yashira wenda mubona mugikundanye, mukongeraho. Niko bimeze muri biriya bihugu byo hanze, twe ntabwo biraza. Ariko noneho wakumva, wabona iyo mwari mwihaye itagera mukiri kumwe, mukajya mu butegetsi, mukajya gukora divorce. Numvise ko mu bushakashatsi bwakozwe muri 2019 ingo zasenyutse muri iki gihugu cyacu ngo zari imiryango 10,000. Turi miliyoni zingahe? Hariya ni 12. Ngaho mva imiryango 10,000, ubwo kube kabiri kuko n'umugore n'umugabo abo bantu. Yesu atugirire neza. Kubera iki? Ni ukuvuga buriya iyo habayeho divorce, njye mbona bisenya ahantu hanini, kuko abana barasenyuka, aho washatse harasenyuka, kuko nta bwumvikane buriyo n'abo washatswemo. Urumva urwango rubaho ngaho. Ni ukuvuga ngo Satani yashenye abantu babiri ashobora gusenya, kwica abantu nk'igihumbi, kuko n'inshuti zigenderamo. Buri muntu wese yerekana amakosa y'undi, avuga ngo uriya niwe wananiye, ubwo ugahita wanga uriya, nawe yakwisobanura akavuga ngo uriya niwe wananiye. Tekereza abantu shenye bose. Ni ukuvuga ngo divorce ni intwaro Satani arimo gukoresha muri iyi minsi kugira ngo tuzinjire muri yasi twigenga, muri make tudatinya icyaha. Yarabaye umukino. Ingingo ya 6 ni ukwemerera abatinganyi.
kwemera abatinganyi kugira ngo ku bantu bajya ku mbuga nkoranyambaga cyane YouTube njye nigeze kubona abahungu babiri umuhungu arimo kuvuga ngo jyewe ngo ndi umuhungu w'umukobwa urumva ibyo bintu bibaho kuko yari umuhungu nyine afite ibiranga abahungu byose ariko inyuma yarihinduye nk'umukobwa yambaye icupa high waist y'abakobwa yasize ruje ku munwa ingohi yazepiye n'aha ngaha bya bindi bashyira harya byitwa ngo ni mascara bya bindi umuntu ahumiriza ukagira ngo afite amaso angana gusa tugirire neza akavuga ngo ngewe ngo ndi umutinganyi ngo kandi numva ndi proud yabyo mbese bimpesheje ishema yigendesha nk'abakobwa urumva ubu twebwe turacyabibona nk'ikizira wenda tukanabitinya tukanabahunga ariko muzumve hariho amashyirahamwe arimo kubaburanira avuga ngo umuntu niko yavutse mumwemere uko ari na papa yarabivuze ubushize aravuga ngo uwo muntu ntabwo dukwiriye kumuheza ngo ahubwo ngo mumureke tumwakire mu muryango kubera iki muribuka ikintu cyatumye Sodomu na Gomora birimbuka icyo cyaha cy'ubutinganyi nicyo cyarakaje Imana cyane nubwo hari n'ibindi ariko ngo kugeza ubwo abamarayika baje gukura Loti muri Sodomu ngo abagabo bo muri icyo gihugu muri Sodomu bavuze ngo duhereze ibigabo byinjiye ahangaha turyamane nabyo kugeza aho bifuza kuryamana n'abamarayika icyo kintu rero nicyo ngo Imana yumvise amajwi y'abarega Sodomu yageze ku Mana iki rero ni intwaro nanone Satani ashaka gukoresha kugira ngo tuzinjire muri yasi y'ibyigenge yo gukora ibyo dushaka byose rero kwemera ubutinganyi iyo ni iyindi ntego cyangwa se ingingo irwanishwa n'abera iminota iyindi ngingo ya karindwi ubuhanzi bugomba gutezwa imbere ubwo ni ukuvuga ngo abahanzi aho bari wahimba ibipfuye n'ibiki upfa kuba ufite injyana ifite uko yita ikibazo ni uko no muri korali twabigezemo iyo umuntu ahimbye indirimbo bahita bakubaza ngo ariko si ubwo iyo njyana ni iyihera ni rege ni hip hop hari izindi nizi izo nizo izindi nizi Yesu ashimwe cyane ni ukuvuga muri aba bahanzi yewe ejo bundi numvise banavuga ko kubera nuza ubuhanzi kuri ubu nta bitaramo bibaho kubera covid ngo hariho n'inkunga yagenewe abahanzi kubafasha kuko ntabwo barimo gukora imirimo yabo Yesu ashimwe cyane n'ugiye mu buhanzi abona abaterankunga benshi cyane Yesu ashimwe kandi wakumva n'ibintu aririmba icyo bikwigisha bikagushobera je hari indirimbo n'ubu yanyobeye ikisobanuro umuntu urapa cyane ngo namubonye kuri televiziyo sinzi ukuntu nareba ngo bari bamutumiye usanga ariho yiziritse ibitambaro n'ibikweto by'umutuku aririmba indirimbo ngo yasyonyoye kugeza n'ubu nayobeye igisobanuro cy'indirimbo kuko yasyonyoye ubwo rega natwe tukagenda twikunda mu by'ukuri mu nyumvire ko wenda amasimbi n'amakombe byatwigishaga bikavuga ngo impinja ntizigapfe tukabyumva ko ari uburenganzira bw'abana cyangwa tukumva izindi siko zivuga ngo wanyanje watuje wenda nkiyambukira nkajya gusura ababyeyi ukumva ko ari umuntu wayiririmbye afite agahinda ariko ubwo yasyonyeye bivuze ako niko nafashe ako yari ifite injyana icurangitse kubera iki iyi minsi ubuhanzi burimo gushyirwamo imbaraga kuko niho urubyiruko cyane rubyiruko mube maso niho mutegewe uzarebe iyo ugize amahirwe yo kubona wakisesinga internet ikintu wihutiraho kureba ni ukureba nk'agafilime kasohotse uwo munsi kagezweho sibyo biriya bintu rero barimo kutumenyereza kwimura Imana muri twebwe ukajya nahoze nsetsa abantu kubera jyewe hari igihe nagiye icyo gihe nari ndi museniyatiri ndimo kwigisha ndavuga si mu mutwe wanyu hajemo iki arambwira ngo tujya ngo rwose umva ngo nk'ubu ntureba saa yine ngo harimo filime bayivuze izina urumva mu ishuri ni ukuvuga noneho kubera ko ibi bintu wenda inyungu babifitemo ni uko bashaka no kudukorera ubwenge bw'ubucuranzi artificial intelligence ntituzongere gutekereza nk'uko twashaka nijoro
nijoro naraye mbonyeho filime niba ryari kuri cyano ya Uganda, ndeba ukuntu bashyiramo abantu mayikorochipu, bakanda kuri buto ukabona umuntu yishe undi, ibintu bagusetinzemo akaba ari byo ukora. Ni ukuvuga ngo muri make no kwiga ahanini nta n'ikintu bikimaze, tuzakoresha artificial intelligence, ubwenge bw'ubucurane. Nushaka gutekereza definition y'ikintu uko uzaba ufite mayikorochipu Google yose kurimo utangira uyibona utiriwe. Yesu tugirire neza. Ako ngako mba nkavuze nk'itorero dukwiriye kubimenya, sibyo? Dukwiye kumenya aho isi igeze, tukamenya nuko twitwara. Niyo mpamvu rero ubuhanzi bushyirwamo imbaraga kugira ngo abana bacu bayobe, bakure bikurikirira imiziki, atari no kuvuga ngo turumva icyo amagambo ari mu ndirimbo, ahubwo injyana zonyine bijye bihora bitudundamo, kubaha Imana bidushiremo. Niyo mpamvu rero ubuhanzi ari uko bimeze. Ikindi ni uguhindura imitekerereze y'abantu hifashishijwe ibintu bitandukanye, harimo radiyo, televiziyo. Ibyo nibyo nahoze mvuga, kuba aho wicaye uvuga ngo uyu munsi ngo ubizi isaha hagiyemo agafilime kanaka, hagiyemo ikiganiro kirimo ngo wenda ngo cyigishe urubyiruko, ni na byiza pe, ariko hirya yabyo hari igihe ubikurikirana ugasanga inkunga zizamo ziturutse kuri iyo myuka ya Satani. Rero ibyo nayo ni iyindi ngingo, guhindura imitekerereze y'abantu hifashishijwe ibyo ngibyo. Ingingo ya 9 ni interface movement, cyangwa kwihuza kw'amadini. Hagiye kubaho idini rimwe, ari ryo rya jambo ryo mu byahishuwe bivuga ngo inyamaswa irema igishushanyo, ihatira abari mu isi yose kuramya icyo gishushanyo. Icyo gishushanyo rero ni kwa kwihuza kw'amadini, tugahura n'abasilamu tukavuga ngo twese twemera Imana imwe, kandi ukumva ni na byiza. Tugahura n'abaporoso, tugahura n'abanyagatulika, ngo kuko twese tuvuga Kristo. Ni ukuvuga ngo mu migambi ya Eliminata izatuma twinjira muri New World Order, nuko bazaduhuza tukaba idini rimwe. Munyumvire musenyeri asengera hariya, pasiteri agasengera aha, sheha agasengera, ubwo byaba bimeze bite? Ariko kandi niyo gahunda iriho, kandi n'ubu abantu benshi bisubiriye kwa padiri. Muri iyi guma mu rugo insengero zifunze, hariho abantu begereye kiliziya basubiyemo, kandi nyamara nkeka ko tuvayo hari ibintu tutemeranywagaho nabo. Yesu ashimwe. Ariko ubu ikintu kiriho nuko batangira bakavuga ariko mwese si Imana musenga, twese dusenga Imana rega, ariko se kubera kugeza naho bahimbye imugani bakavuga ngo inzira zose zigera i Roma. Siko dusigaye tuvuga, nawe ushobora kujyayo ukavuga ngo reka yewe inzira zose zigera i Roma, kubera iki? Nuko ariyo yari iyoboye isi cyangwa n'ubikiyoboye. Yesu atugirire neza. Ni ukuvuga ngo kwihuza kw'amadini, ibyo mureba barimo kutugerageza bafungura insengero zimwe na zimwe, bizasoza tukoze idini rimwe. Ubwo abakristo mwese mujye mu rusengero rumwe, ariko nagira ngo mubwire ko kubaza Imana yabo ntabwo ibyo bizabageraho, cyangwa bazabyanga n'akarengane kaza. Ikindi, ingingo ya 10, leta zose zigomba kwinjira mu madini. Kuvuga ngo ubutegetsi bw'igihugu bugomba kwinjira mu idini, bukadushyiriraho gahunda y'uko twitwara, kandi n'ubu ngira ngo hari ibyo mubona. Ubu ngubu ntacyo mubona mwebwe, kudushyiriraho gahunda. Nk'ubu amasaha 2 turashoje, kandi ubundi twarisanzuraga, ariko mu migambi, mu ntego za Eliminata. Ariko hariho abantu batumva Eliminata ngo ni umuryango, uko nabonye ni umuryango watangiye witwa Freemasons, cyangwa ngo bari bisobanura abubatsi bigenga. Batangiye mu 1775, batangira ari Abayahudi, uko bishe Yesu niko batangiye na Eliminata. Yesu atugirire neza. Uko batangiye barwanya Yesu, bamwica bavuga ko atari umwana w'Imana, niko batangiye. Batangirira mu Budage, ngo ahantu bari barajyanywe. Murabizi ko Isiraheli yigeze gusibangana ku ikarita y'isi. Yesu ashimwe cyane. Ni kenshi bagiye banyagwa, bageze kugira ngo bemerwe bihangira udushya, batangira kuzana inyubako zidasanzwe, batangiye bubaka. Ariko muri uko kubaka ngo bagiraga inyigisho z'ibanga. Yesu atugirire neza. Izo nyigisho bakazigira ahantu hihishe,
ariko kuzijyamo ngo wagombaga kurahira ko uhakanye imana kuko babonekewe ubwo n'abadayimoni. Yesu atugirire neza. Eliminata rero nibwo buyobozi navuga ngo buhagarariye isi kuri ubu ngubu, busa nkaho butanga amabwiriza muri biriya bihugu bikomeye bikatuzanira hano ku bihugu byoroheje, ibyoroheje bikagera ku baturage. Ni ukuvuga ngo amabwiriza bishobora guhabwa na Eliminata byatugeraho. Nagira ngo rero torero mbabwire mureke tugume i Betelehemu. Yesu ashimwe. Amen. Kuko twabonye ko kuva i Betelehemu ujya i Mowabu ari ugupfusha. Yesu ahimbazwe. Haleluya. Habayo gupfakara, habayo gupfusha abana, habayo kubura amahoro kuko igihugu burimo atari icyawe. Yesu ashimwe. Reka dusoreze ku ijambo riri muri Yesaya, ngira ngo ibyo bintu ari icyo mubyumviseho. Yesu ashimwe cyane. Yesaya 35 umurongo wa 8 kugeza ku 10 niho tugiye gusoreza. Yesaya 35 umurongo wa 8 kugeza ku 10. Mana iguhe umugisha. kandi hazabayo inzira nyabagendwa, iyo nzira izitwa inzira yo kwera. Abanduye imitima ntibazayicamo, ahubwo izaba iy'abandi. Izaba iy'abandi, abagenzi naho baba ari abaswa ntibazayiyoba. Nta ntare izahaba, inyamaswa yose y'inkazi ntizayigeramo, n'ibizayibonekamo, ahubwo abacunguwe nibo bazayinyuramo. Abacunguwe n'Uwiteka bazageza ku 10, sinzi niba wahagejeje. Abacunguwe n'Uwiteka bazaguruka bagere i Siyoni, baririmba ibyishimo bihoraho bizaba biri kuri bo. Bazabona umunezero n'ibyishimo, kandi umubabaro no gusuhuza imitima bizahura. Imana iguhe umugisha. Amen. Haleluya. Haleluya. Uyu muhanuzi witwa Yesaya yahanuye avuga ngo ni inzira y'abacunguwe. Yesu ahimbazwe cyane. Amen. Nubwo bimeze gutyo, ibiteye ubwoba bije, ndabizi hariho abantu bavuga ngo ibyo bintu simba nshaka no kubyumva, ariko nutabimenya uzabivamo kuko utabimenye. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Yesaya arahanura aravuga nubwo bimeze gutya hazabaho inzira nyabagendwa. Imana ishimwe cyane. Nubwo bidukomereye imbere yacu tubona hari n'akarengane gashobora kuza, kuko hari ibyo tuzahatirwa, ariko umva icyo Yesaya yavuze ngo kandi hazabaho inzira nyabagendwa, ngo iyo nzira izaba izitwa iyo kwera no gukira. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Haleluya. Ngo iyo nzira izitwa inzira yo kwera. Iyo nzira ni nyabagendwa. Imana ihimbazwe cyane. Ngo izitwa inzira yo kwera, ngo abanduye imitima ntago bazayinyuramo, ngo ahubwo izabiya babandi. Amen. Haleluya. Nagira ngo ube muri babandi. Imana ihimbazwe cyane. Babandi bagumye i Betelehemu. Kandi nawe niba waravuye i Betelehemu, nagira ngo mubwire vimo wabo, kuko hari inkuru nziza ku Betelehemu hagenderewe n'Uwiteka. Ngo izabiya babandi. Umva ngo kandi abagenzi naho babarazwe, niyo waba utazi gusoma no kwandika. Yesu ahimbazwe cyane. Niyo waba warize tronkome yonyine utazi Icyongereza cyangwa Igifaransa. Yesu ahimbazwe cyane. Ngo abagenzi nuko babarabaswa, abo ntibazayiba. Haleluya. Ndavuga babagenzi bajya i Siyoni bategereje kugaruka k'umwami wacu, mugabo ngabo ntago bazayiyoba. Imana ihimbazwe cyane. Iyo nzira ntago ifite amayobera, abagenzi naho babarabaswa ntago bazayiyoba. Imana ihimbazwe cyane. Nagira ngo mubwire mwene data, niba warimo wabo garuka i Betelehemu, niba wari i Betelehemu guma i Betelehemu. Yesu ahimbazwe cyane. Haleluya. Haleluya. Hari umuririmbyi numvise bavuga ko ari Billy Graham. Hari indirimbo ya 363. Yesu ahimbazwe cyane, ivuga ngo jemisemo Yesu. Yesu ahimbazwe cyane. Hari umuntu yizi ngo tuyiririmbe 363. Jemisemo Yesu uyizi ngo tuyiririmbe. Jemisemo Yesu murutisha isi yose,
andutira amafaranga cyangwa izahabu jye nkunda uwabambwe murutisha n'amatungo andutira n'amasambu zumeza uwanyimika nk'umwami w'ishyanga inirite imbata y'icyaha cyose sinabikunda ahubwo biragije Yesu umukunzi wanjye sinyita ku biri mu isi zaranyuze uwanyimika nk'umwami w'ishyanga rinirite imbata y'icyaha cyose sinabikunda ahubwo niragije Yesu umukunzi wanjye sinyita ku biri mu isi zaranyuze emisemo Yesu umucunguzi wanjye unkunda andutira no gushima n'ab'isi bose umwica nifuza sinshaka kumenyekana nyoboka umwami Yesu iminsi uwanyimika nk'umwami w'ishyanga rinirite imbata y'icyaha cyose sinabikunda ahubwo niragije Yesu umukunzi wanjye sinyita ku biri mu isi zaranyuze haleluya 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 uyu mugabo ngo bari bamubwiye ngo nayobora igihugu ariko areba ibyaha bikorerwa mu buyobozi muri politike aravuga ngo uwanyimika nkaba umwami ngo w'ishyanga rinini ngo ariko ndimbata y'icyaha cyose sinabikunda imana ishimwe haleluya ngo ahubwo misemo Yesu haleluya ngo murutishije ibindi byose asoza avuga ngo Yesu aranyuze imana ishimwe mureke tunyurwe n'agakiza tunyurwe no kuguma i Betelehemu haleluya haleluya reka duhaguruke turirimbe indirimbo 186 Yesu ashimwe cyane i Betelehemu mugumi i Betelehemu kuko niho honyine hari imigati itanga ubugingo niho havukiye umucunguzi niho hari umutwaro uzaragiza amahanga inkoni y'icyuma bene data reka tugume i Betelehemu imana ibaha umugisha azafuturirimba iyo ndirimbo 186 Narikunda y'umucunguzi wanjye inyozi
zina ndarikunda ry'umucunguzi wanjye iryo zina rihebuje niryo rinyigiza niryo rinesha ubutware bwo kuresha iry'isi rikamvana mu bubata rikampa umudendezo iryo zina ndarikunda ry'umucunguzi wanjye iryo zina rihebuje niryo rinyigiza nzajya mwikubita imbere nimubona mu ijuru wowe mpamvu utwara abami nyirigira usingizwe iryo zina ndarikunda ry'umucunguzi wanjye iryo zina rihebuje niryo rinyigiza reka dusenga imana gira ukiyibwira wasanga wari waragiye i Mowabu ariko nagira ngo nkubwire ngo uyu mwanya ugaruke uve i Mowabu kuko hari inkuru nziza ku i Betelehemu bagenderewe hari inkuru nziza ku Uwiteka yibutsa abagumye i Betelehemu niba uri i Betelehemu nagira ngo nkubwire ngo guma i Betelehemu niho honyine dushobora kurya tugahaga niho honyine hari umwami uzaragira amahanga akayaragiza inkoni y'icyuma mwene data uguma i Betelehemu mana yacu nziza Imana dukunda Imana yo kwiringirwa turi imbere y'amaso yawe mwami twahisemo Yesu twamurutishije ibindi byose aturutira amasambu aturutira amafaranga uyu munsi turi imbere y'amaso yawe mwami ndakwingize niba hari uwavuye i Betelehemu akajya gutura i Mowabu umureba n'amaso y'imbabazi nk'uko wagaruye Nawome akagaruka i Betelehemu mwami ndakwingize kugira ngo abari i Betelehemu udukomerezeyo kuko ariho honyine dushobora kubona ubuzima niho honyine dushobora kurya tugahaga niho honyine twashira inyota niho honyine twagira umunezero niho honyine twabonera amahoro mu izina ryawe Yesu ndakwingize mwami gumana natwe ntutureke mwami muri iki gihe kigoramye muri iki gihe mwami kiruhije abagenzi mana yanje uduhe kugendana nawe uduhe kubana nawe uduhe gusabana nawe uduhe kugukunda uduhe kunyurwa nawe mu izina rya Yesu mana yanje reka abasore banyurwe nawe Yesu reka abakobwa banyurwe nawe Yesu reka abagore banyurwe nawe reka abagabo banyurwe nawe ayi mana we twibutse uburyohe bw'i Betelehemu twibutse amahoro y'i Betelehemu
twibutse ibihimbano by'umwuka biri i betelehemu, twibutse urukundo rutaryarya ruba i betelehemu. Ayi Mana yacu turataka mwami, turifuza kuva i Mowabu tugasubira i betelehemu, turifuza kuba abaririmbyi buzuye umwuka wera, turifuza kuba abanyamasengesho buzuye umwuka wera. Mana yacu ongera kuduha amaso mashya, ongera kuduha amatwi. Ayi Mana yacu tugarure i betelehemu, tugarure mu mahoro yawe, tugarure mu rukundo rwawe. Murengezi w'ubuzima bwacu, ijambo ryo rirambwira ngo ugushikamijeho umutima uzamurinda w'amahoro masa. Natwe tugushikamijeho umutima. Ayi Data turakwingiza tugarura i betelehemu. Yamwe bagenzi bagana i Siyoni, mugaruka i betelehemu, nimuve i Mowabu. I Mowabu nta cyiza kiriyo, i Mowabu habaye gupfusha, i Mowabu habaye urwango, i Mowabu habaye amashyari, i Mowabu habaye ubusinzi, i Mowabu habaye ubusambanyi. Garuka i betelehemu mwene data. Baririmbyi mugaruka i betelehemu, banyamasengesho mugaruka i betelehemu, avugabutumwa mugaruka i betelehemu. Ingingo Imana ikugarurira bwa busabane bw'abagabo, utarambara agapfukamunwa ongera usabane n'Imana. Garuka i betelehemu. Imana ibahe umugisha.